나는 인건미 와니 신건미 하니 하누라 인건미 꾸나 이꾼 와카사 인건미 관다 인건미 란삼 무티시 스퀘슈 관두리 해주루 나와 구시라 하시쿠 과마 외와쿠 사무예 인건마 Umuririmbyi ati ntawarwanya ingoma y'abanyarwanda ngo atsinde turabasuhuje cyane mwese bene rage bene imana iri nijwi ry'imana gasanimenge muri kibogo hano kuri radio imanzi tuvugira ku mirongo migari ya FM ku 105 gice kimwe FM ku manda ya kanyirambare tuje mu gitaramo nyigisho iteka kigaruka cyane kukumenja gakondo yacu n'umuco wacu uturanga nk'akarango kacu kugira ngo abagabo b'igitaramo babagezeho cyangwa se batugezeho indasano zabo ndetse n'ababanjirije hagamijwe kwisuzuma tukiga tukiganana icyo umuntu atazi akigira kuri mugenzi we hanyuma aho ukwiye kwigaya nuko ukajya mu rwigiro rwa ndigawa ndigaye sibyo mu bugororo kero bituganisha kukwima tugashira irungu nuko nkuko bisanzwe nitwa Rakimurekezi ku muzindaro wa mbere ariko ku muzindaro wa kabiri ndi kumwe n'umugabo w'igitaramo ngabo ya rubanda turakwakiriye turakoze cyane mureke tugize amahirwe n'ishema ry'u Rwanda ya isasesekara namwe tubahaye ikaze mu rubuga rw'ibiganiro bya radio Murekezi n'abatwumva bose mwiriranwe imana mwiriwe Yego turatangiye rero dutangiye ikiganiro dutangiye inyigisho dutangiye igitaramo na hacu na hanyu kugira ngo twige kandi nanone tumenye u Rwanda tumenye umuco wacu hanyuma tunamenye n'umutsindo n'insinzi n'umutsindo Yego hanyuma kubashaka kuza kuduhamagara mu rwego rwo kubana natwe kugira twunganirane ni kuri 078 833 565 cyangwa kuri 073 76 96 96 hanyuma kuri babandi babashaka kwandika message mbere ni kuri 078 821 79 ku isaha zirenze iminota mike ya saa 3 turaza kubaho umwanya tuganire twunganirane nkuko bisanzwe ariko bibaye na ngombwa na mbere yaho nabwo twareba niba bikwiye hanyuma twabaha umurongo tukaganira bagabo b'igitaramo rero ndabakiriye nahabatanze ntabwo narinzi ko kuri radio umuntu ashobora kukumenya kukumenja ahangaha I Kanombe munsi y'ikibuga ejo hari umugabo twahuriye mu ruhahiro cyangwa mu ihahiro reka bari kumvuga muri alimentation hanyuma arambwira ngo ni wowe ihahiro ry'ibiryo gusa ry'ibiryo ngiye nuko numanuka na gaseri k'imineke umuhira abana barakuzenguruka bakagusaka kugira ngo rero batabure icyo bagusaka ushaka icyo ushaka support turahurira ariko numvise bishimishije ibyo aribyo byose azabyumva kuko yumva urwana meza TV cyane hanyuma arambwira ati ni wowe murekeze nti ngewe none se ibintu muvuga kuri radio imanzi ne ati njye mbakurikira ku Rwanda meza biriya bintu murabisoma biriya bintu mufite ahandi hantu mubikura cyangwa biriya bintu bivamo umugongo bwanyu ndamubwira ni se ni umuntu agera aho yandika akanagera n'ibiri mu mutwe we turanshubije nuko ahamagara mugenzi we bari ku kantu k'icyatsi yarimo gusoma gakonje akandika virunga ngo ngwino unde ngo ngwino urebe wa mugabo ukora bya biganiro ujye uvuga ngo numva ibiganiro by'abapfumu ndagererega no gupfumura si bibiri ni ukureba hazaza nubwo rwo ryapfumura barora kure
atariko noneho umugabo ngo umuhungu wose ngo umugabo mwamuhaye ngo mwamutwaye ngo runo ruhande ngo arara yumva ibiganiro byanyu ngo nange nkumviraho ngayo ngoko ubwo rero iyo umuntu ageze ahantu agasanga harabamukurikira byibura nubwo abantu batagukurikira bose ariko harabura harabagukurikira byibura bakavuga ukavuga uti nanjye ngira bankurikira noneho byakubita nayo kare na radio nta urebe isura yawe noneho umwana ahura akakumenya utanamwibwiye wigendera wihitira ukavuga uti ibiganiro byacu birakurikirwa kandi bifite umumaro muri sosiyete nyarwanda uruzi yuko nyine nkuko twabivuze bigamije kwinjira ahandi mu rwigiro wandiga kugira ngo tureke ntibiri guvunika iri guvunika ibintu tuvuga bitinda ku murage cyangwa se kwirage icyo ushaka umurage rero ni wo muco karandure ibundi wa wundi utari umutirano ntube n'umuhangano ubu rero abanyarwanda bafitiye inyota kandi impamvu bafitiye inyota ni uko nyine batawumenye ntabwo bawumenye neza ibintu byose twabiciriye hagati urabona ndetse benshi ntibanabyumva ariko bakumva ni ibyabo bakanabikunda nyine bagakunda n'uwivuga nubwo batabyumva ubushize twasomye indasano hano ngira ngo benshi ntabwo bayumvaga nanjye sinayumvaga neza yose ariko twese twemeraga ko ari nziza ibi bintu rero by'umurage w'u Rwanda byonyine kuba ari iby'u Rwanda atari iby'amahanga nicyo gituma biba byiza icya kabiri kuba bitumvikana nabyo bifite impamvu ni uko nyine ari ibya kera ubwo rero turafite uruhare runini rwo kubwira abantu kwiga ngo ni uguhozaho tukagumya tukababwira bakazageraho bakabyumva bakabimenyera bakima bagashira irungu wa mugani wawe naho ubundi ashobora no kumubaza uti bumvise iki nawe yagusubiramo ariko tubyari biryoshye umurage rero wacu cyangwa se irage ry'u Rwanda umurage ni ikintu gikomeye cyane ni ikintu abanyarwanda bakwiye kugumya kwitaho natwe uyu munsi nanjye aho uyu munsi narindi twavugaga ku murage n'umuco ariko abantu bose kandi hari abantu b'ingeri zose sendereye mvuga hariho ariko twigaga ku muco bamwe barawumva abandi ntibawumva abandi mbibwira ko bawuzi ariko icyo nakunze ni uko umurage w'u Rwanda wose bawufitiye inyota bawufite inyota nyirije iyo inyota tuzayibamara karagaciye murebye reka twumvikane dukeya buriya uyu mwaka 2024 cyane twanabonye ku itariki ya 24 y'ukwezi kwa Gicurasi ya Mutara iyo 24 rero kaba ari itariki ijyanye na 2024 twabivuze muri 2024 bibiliya ni umwaka n'itariki ihambaye cyane inazwi n'ibitangaza muzakurikira abakurikira abakunda guca ururenga ku isi hose iriya tariki twabonyeho agasongero k'inzu y'Imana itagaruka yego mu buryo bw'ibitangaza nk'uko twabivuze noneho ni irage ryari rigarutse umunsi kavagaho habaye ishyano mu Rwanda kandi koko nibyo iryo shyano none urumva ngo kiri kuraho ni ugusubizaho iki agasongero kandi agasongero karabaye ukarabaye ngo ni amabare mu bantu kuko abari mu nzu n'ubusanzwe agasongero k'iyo nzu kuba mumbiye hamwe nibahuza n'imana soko ya byose navuze na twese icyo babyerekana maze rero niba akagasongero kari kavuyeho abantu batandukanyijwe n'isoko ya byose n'ubusa na twese ibi ni ukwicara ugupfa kuba kagarutseho rero bene yagiye bene imana bo mu nzu yitwa Rwanda bivuga ibuye kandi iyo ni inzu y'ibuye n'ubundi ariko Rwanda nyirizo ni inzu y'ibuye ibyo bisobanuye ko irage ry'u Rwanda rigarutse kandi irage ry'u Rwanda ariwo muragiye tuyo kwisobanura ko rigarutse ku bene yagiye bene imana bagiye kumenya ibi byose bagiye kwima bagashira irungu twari twabivuze ko Ruganzu rugarura inzu bene yagiye imana tugize mu cya Ruganzu rugarura inzu ni ukuvuga ngo abanyarwanda bajya kuba Ruganzu ni gakondo igarura inzu na gakondo nayo noneho bakagira umwimana musharungu bamara kugira umwimana musharungu bakabona kugezwa mu rugo rw'abami aho barya agatsima ka munani yabaga ry'ubudapfu twibuke iki twavuze ngo agasongero gakoze mu ruhe butare buta kirisita Kristo kandi buriya iyi mibiri yacu ituma dupfa muzi impamvu zabyo ni uko ari carbone
Karboni kaba se ari kinyoronyo ya kristal ni kinyoronyo uh-huh. Imeya cyo ni carbon ni ibintu bishanguka bisaza babize chimie organic ni carbon no baba birumva mbari imyaka badapfa kandi twabonye kuri ya karagasunyo kavuye mu isanzure twabonye bisobanuye ko ni igihe cya transition yuko imibiri yabagiye kwisazurira mu kuri ko kumenya ukuri kw'Imana kamerano imibiri yabo igiye guhinduka nuko ngo DNA ya yabo igiye kwakira urumuri rwo mwibanze rwo mwizwa ryo mwibanze yarindi ritanga urumuri tarutubona ariko foto cyangwa se imbaraga zitanga mu rwinjira mu nkuba mwizwa ryo mu ndugizira amata mwagisa rikanyiza imbaraga zikanywa muri zuba ryacu zikagira ku muntu ku bantu ibyari mwe bgahinduka buriye bgahinduka kamere biba byiza bigasubira kuvanda ibyatakaje yego nonoro inyuko umuntu iri zuba ryacu cyane cyane ngo nari gitigiza mu gitondo cyangwa akunda kwitigiza rigenga ndare rirenga muri banyura imbaraga zihindura DNA yo DNA ni iki kigeze cyabyo mu mbaraga wa grip oya nazi pose nono kwenye mibiri yacu yekeze ive muri carbon muri carbon yekeza muri kristal kristo nta kintu kize kumva munda sano bava ngo udapfa murabwegereje yego ko yego yego ndiye gutangaye yego ngo nini wanga batwibiye natwe turari yibye yego turari yibye rero ubwo ikintu cyose gikomeye wavuze irage cyangwa umurage yego buriya utarumva indwara iriho ushobora no kumenya uko yivuzwa ngo nujye gukira indwara barayirata bene yagire n'Imana urya guhera ubwami bwavaho kuko ubwami mwumva iki kintu buriya iyo bavuga ubwami byanze bikunze ntago bavuga umwami ni sisteme yose iba mu bwami sisteme yubatswe ibikoze ubwami ari yose murabyumva sisteme yubatswe ibikoze ubwami mu kirwanda byita ubwami suko byanze bikunze hari umwami cyangwa hari ingoma ya cyami cyangwa ingoma ya cyami n'ubu turi mu bwami bw'u Rwanda mu bwami bw'u Rwanda n'ubwo ndi twavuga mu bwari mwe nabitwa bami ariko n'ubwami ni igihugu cyaremwe cyangwa se societe yikoze abantu bizemo bakora ibintu tubirambamo imyaka irenga ibihumbi none twa dufite imyaka 10 zingahe zumva zifite ibintu byumva kimwe ariwo muco ko byaduciyemo twese biduhuriramo irebe yatangiye ku 5 none turi miliyoni 100 miliyoni 10 zibakomokaho twese twa twihuriyemo ko ari umuco ubwo rero turemye ubwami bw'uwo muco mu yandi magambo kuba gukina ubwami rero n'umwe umwami byanze kunze turi mu bwami bw'u Rwanda ubwami bushya ndese bushya wishi urumva none ari nubwami buhise ari ubwami buhise bwakoze wara yego buriya rero nabwo ari ubwami kandi nabyo ntiyarere nubwo ari republika ariko bavuga ko ari ubwami bwagize yego eh nuko buriya buri hari bw'ingomeshano z'ingomba tuzavuga kwazo bw'ingomeshano z'ingomba tuzavuga kwa byenze bwo gakari ariko icyo tuvuga kakanye buriya inzi bacyuhitarabayeho iki cyano rya ikintu kitabaye mu Rwanda kuva ubwami bw'ubwo umwami bwavaho iyo nzu birimo yarigaruriwe ibaze hari ubwami bw'u Rwanda hakagira abantu baza tudukuye ubwo bwami mukuru cyo kwewe ni umwami muri handi magambo cyo kwewe ni umwami ariko ubwami eh isosiyete y'abanyarwanda n'imyumvire yifitemo n'imisango isangiye ukoze ubwami iyo ntiyarivuyeho ntabwo yahisivaho yego ahubwo iyo sosiyete yarigaruriwe yigarurirwa n'ibitekerezo n'ingene bitekerezo mvamahanga sibyo izerezo zigenga abantu b'ubwami badafite uburere n'izo ngenga bitekerezo n'izo ntekerezo ziburaye simburwa n'ubwami bw'abandi izo ntekerezo ngo demokarasi n'ubakecuru bamubaza ngo demokarasi akazi ko ari intambara wabaza ngo demokarasi ngo uzayibona amashyaka yo bazi ko muri mitingi wabagorera mutingi bamugire muri mitingi umugabo w'amashyaka oyumva iyo tujye vuga ngo angire muri mitingi ngo
banteraniye bangambanira mwakoze meeting naje kumva mu giturage bari muri meeting za izo meeting zanyu ndazihaze cyangwa ngo yagize ngo yumwankure politiki wa mukora politiki bari ari mu politiki sikonye kandi babizi yego yego kubera ko bwa mbere ka mbere nyine uko guhura muri za meeting bazi cyo byabyaye yego urabona meeting za mbere cyo byabyaye yego ne ushaka uhere ku ya mbere y'ingoma ya gitera yatangaje iki amategeko 10 yego nyuma nabyo mutingize ko abantu bagapfa abandi bagahunga nuko ukonyerwanda ziko mitingi ari kugambanira abantu niko bazi ndetse bishyira kukubica nuko bazi ko demokarasi cyangwa ngo muri demokarasi ari gutwikira abantu niko bazi ngo wone ngo demokarasi mu wayibona mu gihe cya demokarasi urumva none na politiki yego urumva kuyo tuvuga ni iki ibyo bintu uko byaje ku banyarwanda ko tari bitaje ari byabo batari babitegujwe kugeza umunsi nibana biza bakuze bazi ko ari ntambara bihutiyeho bihutiyeho dore ikintu cyabayeho mu Rwanda abanyarwanda bacyumve bose aho turanga ndivuga ngo u Rwanda rwiragi rufite n'uhagarariye iryo ragiye umwami rwavuyeho bavanaho uruhagarariye ntihaba iki transition yaba transition yo mu cyangwa no yerekana bubasha yego taryabayeho ngo wa murage abakura mbere bari bafite abakomeje ukomerezeho bisobanuye iki mukuri wenda turebye kuri leta zawe kugeza 94 zari zabuhoje ubwo abanyarwanda ko twavuga zibabohoreza irindi shyanga ari mahanga iyo yagize ate iyo yarinze umuco wayo amaze kundara ukuzana na wagura none wigarura andi mahanga baraza tuhindukarizwa mbuto zawo kuko twigambanye ariko turemera tumureka muko turigambanye niko ngo twagambaniye abacu muri make yego none ikibazo gikomeye iri aka kanya nukuva nubwo kugira n'uyu munsi leta yakurikiye ubumwe nayo yagishakisha iryo rake ntabwo aribona irashakisha ariko igira ibyibona bike byo mu muco urabivuzamura yego yego irabihigira bibona bimwe ariko ntiragira kuri iryo rage hagaragara kura mbere bacu barenze bati muri imyaka yose komeze kose ubwo barana bare bakure bati ritangajwe ryaza umuko w'umwanzi rya akaryangiza cyangwa akaryitirira akaryijyanira noneho ko rikabaze ugomba kuzatangazwa abanyarwanda bazabitewe kuryakira bari keneye ariho muri 2024 muri bibiri ya muri gicurasi bivuga mutara urumva guhera kuri 2024 ubwo niho byuzura neza ibyo bintu ariko nuko turi kubiva ku Rwanda gusa no ku isi yose muzare abantu bose bacandiringa ibintu byose bya spiritual bitwa spirituality iyo tariki barayivuze 2024 gicurasi 2024 none ikibazo ni iki gikomeye rero umunyarwanda wese yemera ko none u Rwanda nk'abanyarwanda dukwiye kwicara hasi tugaca bugufi tukemera tukakirira igihe y'u Rwanda cyangwa ari umurage w'u Rwanda noneho nibyo uyu munsi nakubwiye twiriwe dusa n'abaganira duhari ko duca ku ruhande kuko ababyumva gutyo sinzi niba bari benshi ariko ikigaragara ni iki yego nuko abanyarwanda benshi bamaze kubona ko ibyo barimo atari byabo yego bamaze kubona ko umuco ubu ngubu hari ari uw'abandi n'uw'abandi si uwacu ibintu rero byose burya bihera ku kumenya ibintu uko bimeze nta makuru nyine ariko barumvikana ko bakeneye ikindi yego kitari icyo barimo umva n'iyo jambe nubwo bivuze ngo ikindi ufata ngo nubaye nka autre yego ubifata mu what I am ikindi ariko ndi ariko ibyo byose kuba koko hari ikintu gikenewe kuba kugira ngo irage ryacu ringaruke bose babibona ndetse urabivuga abantu bose bagaceceka bimwe ntibabimenye ariko kuko barabikunze nabyo murekezi bariya bahungu baba basangira kayoga i Kanombe bati dore wa mugabo wirirwa tubwira ibintu tutumva ntibabyumva ariko bakabikunda nibagiwe kumusaba nimero ariko ikigaragara ni uko bikunda
cyane n'abaduhamagara hano bose bumva ko wabikunze mwakoze bamwe bati mwatubanye buzima mu tujyane twanamubwira uti byagenze gute ngo ubone uko bigusobanurira oya utewe najya kure hari uwitwa ngo ni murerwa w'Inyanza utwandikiye none aravuga ati bene rage bene imana mwongeye kwirirwa ni murerwa w'Inyanza basohoza ntuye ku Rwesero nanjye nsa n'ukiri mu kiburamwaka ariko ndashishikaye mu kwiga rwose ndagira mbabwire ko nabari natwe tubakurikira umuntu gato ntabwo ngo asa n'ukiri mu kiburamwaka ahubwo turerekeza mu kiburamwaka twebwe ntabwo gukura kwacu guhunga zero gukurekeza muri zero kuze n'ibyo banze amashuri abantu bize ibyo bagize bate bavuga ngo bamaze imyaka 40 bayiga ibyo akenshi ni byo bibagora cyangwa iki byose tuvuga ngo nzi byishije n'ibiri ariko twe ibitwiga ni ibisubiza ntabwo mu kibura mwaka kuko bari bazi ko barize ahubwo buri munsi ugenda uko usubira muri zero mu kibura mwaka niho kerekeza uri mu kibura mwaka niho uri mu mayi ndetse bagezemo neza muri zero niho bakumva ibintu niho twaba twageze iyo tu naho wundi bya bindi dufite bituma tutumva n'ibyo ngiye kuko twibwira ko tuzi kandi ntacyo tuzi twibwira ko dutuwe kandi tubibiza tudatuwe none n'icyo twavugaga rero hari ibintu twize kuganira ku mugoroba nawe ngira ngo wenda aho umwana agiye mushobora kuba umwana abiganiriye ariko nibura buriya ikintu cyitwa umurage ariko twanamaze iminsi twibaza iby'umuco n'iki byose buriya umurage cyitwa umurage niba tubanyarwanda twifuza ko dufite umurage cyangwa ufite umurage wari wese uba ugomba kuba ufite 90% nibura ku ijana gikitwa imico mugenderaho yego kuko umurage niwo muco ubundi buri gihe ni wo muco nawo murage tuvuga ni nawo muco niwo baciyemo urawuhuza ubuye ku basokuru bawe cyangwa irage yego ni umuco wanyu twagombye kuba tugendera ku byacu 90% none icyo bavuze rero ibisige ngo ni ibihano ibindi ni ibihangano niho ngo twagombye 90% duhagaze ari umurage tugenderaho mu Rwanda wabarushinze kandi twaza kubona n'uwo murage neza nyirizina filozofu ufite ariko abantu bumva iki niba 90% ugomba kuba ari umurage w'abanyarwanda wacu ibisigaye 10% byagombye kugabanwa n'iki n'ibihangano ibihangano ni ibiki ni uko natwe dushobora kuwagura ariko tukawagurire mu murage ukawagurira mu murage none ibindi bisigaye ndemwe kawa gatanu kangahe ishobora kuba ibitirano twabitira ubona bwo tuza tureba n'icyo umurage wacu udafite mukeneye ahandi tukagishyiramo kugira ngo twagure aha turavuga ngo nuko tucyonye ahandi ngo kije gishyagirana ngo gikureho icyo nari mfite none ikibazo cyabayeho rero nicyo cyari kiriho twabonye ko muri 90% ngo ibyo bikoze imyemerere yacu ibyo bikoze ugenda umbwira hari imyemerere 90% by'umurage icyo bikoze bigomba kubikoza iki cya mbere ni ururimi bikubikoza ururimi cya kabiri ni ubuvanganzo 90% dufitemo ururimi yego ubuvanganzo imihango n'imihango ko igihugu n'umuco n'icyo batagira imihango yego ntibashobora kubaho imihango ijyana no gushinga urugo imihango ijyana no kujya ku rugamba no gutsinda imihango yerekana ko umuryango ugomba kubaho nuko bashyiraho umuyobozi iyo ni imihango yego ikindi ni imyemerere imyemerere naho cyavuyeho ikindi ni imitekerereze kubatekereza imitekerereze yego imikorere yego practices imyumvire n'imyitwarire ibyo nibura 90% bigomba kuba imyumvire niyo mitekerereze urebye ibyo ngibyo uvuze bigombye 90% y'umurage w'u Rwanda bigomba kubibumbye ibumbye byo ubundi bikari ibinyarwanda ari byo umurage w'abanyarwanda w'abasokuru bacu ariko nyirishirega nongereho hano ko ubundi uko bimeze ubu yego nta nubwiye 90 irimo umvisha n'uryabaye nyine niryo nyine ahubwo 90 ushobora gusanga ari umuntu utagira umuntu umva se umva iryo shyano ryabaye yego ni naryo nyine ryaje ritari ryinjira mu Rwanda ku kintu cyari gikomeye bagahita bazana iby'ahandi bakubita batya n'imbaraga nyinshi birangira nabyo bipfuye bihinduka politiki bihinduka demokarasi bihinduka ibyo tubizi uko bitatunganye kandi byarangiye biturimbuye yego
sibyo yego byanjye biturumbuye uko byaje bizanya imbaraga zirimbura ibyari 90% ariko nabwo ntibwa birangije byahereye kwa ho bihera byahereye ku mana bazaniya karemano karemano bakuru kamera yego birongera bijya ku bumwe bwacu biti ntago ntacyo mupfana nwe nabamita abandi nabavandu yego yadutandukanye ubwabyo irya handi babirinjije babandi bibwira ko ari abana b'Imana karemano anako kamerano dusegera tutaraba ndi batagira icyo bapfana kandi bafite n'Imana noneho biremeye yego noneho imitekerereze imyumvire imyigire imikomere imyigire haza mishuri ishuri rijyana ngo muri siyanse na tekinoloji n'ubu turacyumva ko ari byo byiza uwize ubuvanganzo cyangwa yize ururimi turamuseka cyane bindi bijyana n'umwirage uwabyize turamuseka ngo ntabwo yize siyanse ariko bivuze ngo mfite PhD ngo muri economy cyangwa muri divinity muri teoloji muri divinity uyifite mu kuyoba kamerano yego unahari kugira ngo uyobye aba kamerano yego wo bajyana muri karabino yawe ariko ikibazo dufite nacyo kinini nicyo nuko tumaze kuminuza mu kuyoba mujya handi cyangwa se mu kuyoba umurage wacu niyo mpamvu wahuze ubivuga ubyo umurage wacu ufite nkave nk'10% ubu yego 90% bize bite nibyo handi nibitirano ni se nibitirano ni bimwe turabitira ibindi turabyiha ibindi babidusindagiza ibindi babidusindagiza turembera yego ubwo tusuye turi mpogoma rero urumva muri iki ubwo turi iki turi intiti turashyara abanyarwanda ngo turi intiti wa mwana intiti Ni igitoki kize gute batetse kigapfuba nibyo Musinga yavuze ati tubana banjye se shaho ntimubaye abanyarwanda ntimubaye n'abazungu ubwo murapfubye nk'igitoki cy'intiti intiti ntikibaye umuneke banagitetse n'icyahiye cyo bita intiti abandi bati ni intiti ariko ni intiti ubwo rero turi intiti aho rero twagushije ishyano nibyo nyine waruho bivuga iryo rage rero reka turebe ese twavuga ko reho rigarukanyirishe oya ariko harimo dusigisigi twaryo twagiye tuza ngira ngo igihugu kibohorejwe hari akuntu abantu bamwe babonye ko uwo muco ariwo wadukiza turagenda tuvuga mu buvungukira bw'agacaca bugira icyo butumarira oya nuko tubivuga dutyo nubwo bawusenye nubwo wagize bate icyo wakoze ni ukuzamo konfizisiyo bita ikira ni ugucanganyirwa ni ugusobanura kw'ibara babisobanije ariko ntabwo wagukuramo keze dupfuye tugashira hari n'ikindi wari waramaze igihe kirekire cyane ku buryo kugira ngo urandure mu banyarwanda biragoranye burundu ntabwo urandura ahubwo byo barawusobanije barawusobanije ushobora gufata ibintu ushobora gufata amata litiro kakubitamo dutonyanga dutatu tw'amaganga urumva byose ntawe abayanywa urumva gusa uba uteje ikibazo ariko amata aba ariyo menshi ubundi icyo wadukoreye icyari gikenewe gusa ni ukugira ngo utwo dutonyanga dutatu dutuma amata ahumanuka ureba uko twavanwamo urumva ubu rero nyine kuva icyo gihe kugeza n'ubu cyakoze byari bigiye bigaruka ahubwo nuko bitari byagezweho neza gushakisha amahirwe tugize nuko tubitungutsemo yego mu mizi ariko ariko icyari kiriho ni uko abantu ntibabifatiye mu mizi yego ntabwo babifatiye mu mizi n'ababishakaga nubwo tuvuga ngo ibi byo kwisakamo ibisubizo gacaca kuko yatugiriye akamaro ariko urabona ntabwo umuzi wayo twari twahuzanye ni nabwo twe twabumenye nyine twarawukoresheje gusa nk'uko wanywa n'umuti n'uyu munsi utazi aho wakorewe ariko apfuka nk'uko wakira ariko biba byiza ukamenya aho wakorewe nuko uza nawe uturuka kirizo n'indwara nyinshi cyane reba n'izo za gira inka ufite n'igira inka y'ingweba ntabwo ari inka na gira inyambo byibura igitangaje icyantangaje ni uko ziriya ngweba zimaze kurangiza igihugu impu zazo zitarimo ingoma
ntago zirongoma bavuze ntago shobora kuruhurwa rwa imiko nta nta urwanya ngiringa ariko bashyiramo byibura duka twa kinyarwanda duke ariko ni amata umucora koze n'iki gikenewe ni amata gusa uretse gato wenda tujumve neza muri iki gikenewe no kwengwa nabona amata banwe none se zongoma zo ntse zishaka yego nyine uko biringaniza ni uko biringaniza ikenewe ni amata kana no kwabona ugitanga menshi iteniriwe ku musozi muremure ko nta n'umusataka tugira niyo yamata ibyo nuko bimeze icyo kiro kiri bakakanya ntabwo ujye tuzibuka ni iki tuzibuka wenda twongeho bagomba gushaka kubisa na cikwa na ziriya za kinyarwanda zigacika aho zirindirwa zirindirwa rwose ntabwo icyanya urabona n'inyambo ziriho ziragaruka icyo kiraneje cyane yego inyambo ubusuko ntazwi inyambo irimo imyaka 25 ziba z'imyaka 25 zibiye ijoro 19 yego ntabwo rero mbize kuri ubu ngubu hari ibintu biriho byagaruka byose amahirwe dufite abapfuye barapfuye niyo magambo ababaye barababaye abajyanye agahinda kubona umuco ucika utazi aho wava n'umurage ubwo baragiye ariko bari uyu munsi ni uko irage ry'u Rwanda ryateganijwe bene yagiye bene imana kubatangarizwa 2024 uhereye 2022 ubu ngubu ariyo mafunguro abufundo niyo tuva ngo ijwi ry'imana muri ya myemerere gasane menge muri kibogo ibyo bikoze 366 mu ngingo z'imirasi kuva kuri uyu maze mpaka cyura ababyeyi mu mana yego 2022 mu rwakiriro rw'ingari ubwo iragije u Rwanda yari itangiye gutangazwa ariko muri kaminuza yaryo iregereye abami twavuze tuvuga rero ko inziba ishyano ryabaye ni uko u Rwanda rwabaye muri imyaka 60 cyangwa 70 abarutegeka bitwa abanyarwanda ngo bayobore u Rwanda bakora mu Rwanda ari inzu y'abanyarwanda n'iki byose ariko udafite kode y'iyo nzu yego hari ibyumba bifunze bimeze kuba ngo ufite inzu ibyumba birimo bise bifunze udafite imfunguzo zabyo waba uvuga ko iyo nzu uyifite oya ubu rero iyo biteherekana bubasha urabwi irage ry'u Rwanda kamerano n'ubwami kuba ari bumeze ubu ngubu ibi turi kuvuga ni ibishyikirizwa bene nage bene imana kugira ngo hongere kugira gute hazigwe cya cyuho cy'uko batamenye irage nino ibisigaye byose byakirwe kuri iryo rage nibadukundira dukundira wa mugani waragutumye ati nimunkundira mukaba umwe nanjye ngo nzagwira ijya nino mbagwize ibyiza urumva niwe uvuga ibyo ubundi nawe nyiri iryo rage niwe uri dushishikaje ni nawe koko niwe wa mbere kuko muri ya marage atatu ya Gahima Kibamba mwari kumwe wa Gahima Kibamba wa kabiri wa Gahima Kanyarwanda wa gatatu wa Gahima Yuhi Gahima nako Yuhi Musinga ariwe Rugwiza Kunirwa Mutaneshwa Gabriel Musinga Mikayire niwe muhuza n'uhuza ayo marage niwe koordinateri wayo ubwo rero ngo nimunkunda mukaba umwe nanjye nzabagwiza irya nino urumva nzabagwiza irya nino nzabagwiza irya nino nzabagarura mu rugore zabagarura mu rugore nicyo yabishyize batugwize irya nino wa murage ukwire hose natwe dusugire dusagambe nuva ngo kubagwiza irya nino muzanda muzakwira hose ntabwo muzagira mutya mumere nk'abagira ati nk'abanizwe ntabwo tuzaguka ntabwo tuzatagara kugara ntabwo tuzatagangara tutagangara urumva mureke mu Rugwiza Kunirwa Rwa Mutaneshwa rero ntiwuza amarage yose kubera ko irage rya mbere ni irya Yuhi Gahima Kibamba riri hano Kigali turi irya kabiri rikaba rinini rya Yuhi Gahima sibyo Yuhi Kanyarwanda rya gatatu niyo Yuhi Gahima niyo Yuhi Gahima Gahima Yuhi mani magambo murumva Yuhi Gahima rero ariyo Kibamba Yuhi Gahima Kibamba nyiri hano witiriwa niwe yigeze kwivugira ati ko nta muntu yabonye uzi impamvu se nta muntu yasanze nyine abantu barahindutse yasanze kandi yitirirwaga we asanga kandi cyakora yagiye asanga mize ye ahabura
asanga niwe basura niwe niwe baje gusura n'inzoka ze asanga gahima nta umuzi na gato n'uwo yitiriwe umuhima asanga gihanga niba muzi umuhungu w'emenge hawuzi muzi icyahafi icyahafi asanga nawe ukizi nawe icyahafi ibyo wakora utagiye mu rugo rw'abami icyahafi muri ako rusiya y'urugo rw'abami usanga nawe ufite ikibizo ngora rero usanga nta muntu azi nta muntu ariko se niko nyuma ya jenoside wowe ntibigeze ujya iwanyu cyangwa ahandi usanga abantu barahatuye bakwiye rwose ubitahije ntaho wajya ubu ngubu wari uzi bacunera mu ruhango warukuruhazi ahajyanye ubu umuyobozi w'iseri yacu arahitwa Inyamagabe haranditswe Inyamagabe ho nagumubeye hitwa Nyamagabe abantu b'i Nyamagabe baraje bituriraho hose bagurira abantu bose niho batuye bonyine ibaze hariho hitwa Nyamagabe mu rwango urumva ko ni byiza ntabwo bahibye ariko turavuga ukuntu ibintu bihinduka ariko nuva ngo hagize nk'abakurembere baza bagaruka yasanga isambuye hari umuvume cyambaye rero akabura agasanga baragurije gakondo yego iki ni kandi n'imiki ko rero bafite baragurije gakondo handi giti cya kindi ya nyuma yawe yego haragurishijwe inda ikintu gihari ngo bakumirwa uzi ko buri hari akura mbere bazuka bakongera kwiyagura bakongera kwiyagura Uzari ndubuntu. Ba mugana w'umunyamurenge ati nta muntu uhari. Buri yibise. Gusa. Amahirwe dufite. Nko kwirira agirira abagarura. Ntangira aturwe kandi ribwirukane abahigaruriye. Oya ikindi cyiza kirimo nuko imisozi yabo itahindutse. Niyo igitabo cyabo. Nticyahindutse. Ntabwo cyahindutse. Mpaze iracyahari. Irahari. Namuhazi namuhazi rashyaha nambizi nyabarongo nakazi ndikose ni ibintu bihari soze bakigarura rashyaha ari kigari cyanjye kamenge rashyaha ari soze kamenge umuhimu rashyaha ari wabigenza ute nakabiri hari nakabiri hari n'umusozi huru na kimihuru na juru aho se mwese wo mwari muri musora oya niho twari turi ko hitwa juru haje muri kigali juru urumva ariko urumva ubwo rero tugira imana ko ari ibitahindutse kandi by'ingenzi n'inyandiko urumva iyo byandikwa ku mpapuro zanyagirwa n'imiswe yazirya banditse ku misozi twebwe turagenda igasigara yego igahoraho iruko urumva maze rwose twumvikane neza icyo kuzi nicyo tuvuga inkuru nziza nuko bapfuye abagize bagera ko abagiye kubaho bariho bazabaho neza bariho bazagwirirya nino bazagwirirya nino rero wa mushinga kavuye icyo kiganiro yakidusanzemo shema ry'u Rwanda twigeze kubiganira ibyo bintu yuko nyine batambutse ubu ngubu nyine abafite umuheto ari abariho iyo jambo sinzaryibagirwa ariko none bagira ngo nibindi umuntu abavuga twakunda abantu baba bari muri jenoside ubona urukotse byari bimeze nabi ko nuko nubwo mu nkotanyi ariyo mu gasi atari abantu bose abasore ndayibuka abantu twahuye nabo bwa mbere tuzigeramo abahungu babiri b'insobe sinzabibagirwa ni wamba bo barengeye bambuye nari nambaye n'ikoti ugiye sindabona n'umva nzapfa narimbi shati bagiye ngo ni pasiteri pasiteri uravuga twari turi igikundi twegera ngo rero abapfuye barapfuye niyo mu gifumba aho umugezi bavuga ko efuperi rero rero amagambo aba ari meza amagambo y'ihumure ngo abapfuye barapfuye ubu ni mu gifumba umugezi yego nicyo twavuga natwe ubu ngubu abapfuye babayeho n'u Rwanda urabona ngo Rwanda iyo ngo utekereje amarira arisuka burya uriya muhanda imbaga y'ibintu cyangwa n'indi ngo niyo yakera cyane burya niyo yakera urayisubiragamo ariko umva ko abantu bababaye ngo rero nibaza ngo imfura za mbere yashize niryo barage niryo rero ryari bababaje urwo Rwanda rwahindutse kandi rwahozeho
nicyo kiba kibabaje ibabaje ngo bizagende bite ngo uteke ngo ufaza arashize ngo nawe asigaranye urabo nayo ngo naje iki kibazo nabakarigaruye ko barebaga nayo ngo hari ko none rero igihe kirageze bwapfu barapfuye agira ati abumvise irage y'urwanda urukondo sujwe irage ryarwo nibwo kugera mu bwigenge bwigenga nirwo kwira gute kunesha umwanzi n'amuzuvuka ishyanga yego abagiye kubagiye kubaho ariko tukabishozwa neza no kwemererwa ko nako mutaneshwa akabumwe muri twe akabumwe muri twe yego kugira ngo tugwize irya nino gutugwize irya nino umwanzi arishoriho ngo gutuje gusaba umutima kugira ngo mu Rwanda mwamagira umutima uruyobora gira umutima systeme igira umutima ariyo ngo mubungo systeme abaga mu Rwanda bagira umutima abakore mu Rwanda bagira umutima inga mu Rwanda zigira umutima none ngo Rwanda ko kose rugira umutima none bavuga uburame busugi ngo kugira ngo Rwanda rwose rugira uburame kugira ngo Rwanda rwose rugira ubusugi kugira ngo Rwanda rwose rugira ubuhoro kugira ngo rwose rugira amata n'ubuki ngo niko kugwira irya neno iyo niyo proje de societe ya Rwanda bayiremye kugira ngo nogwire irya neno mu buhoro mu burame mu busugi no mu burumbuki ngo tuba dushitse abantu iyo tubinaniwe rero wariyo cyabaye uburambe bwarabuze ubuhoro burabura ubusugi burabura burumbuki burabura kuko twabuze iki umuti twabuze umutima azi ikibazo kimeza gutya ngo mbese ngo bizagenda bite eze tuzongera tubushake umva se ngo bizagenda bite ari ndasa nibivuga tuzabasomera ngo abantu barangwa amata inka zitagira umutima nibyo ngo ngo namata abagore tagira n'uruhu rwo abagore kuri ngoma rugira ngo nta mutima bafite nabagabo nta mutima bafite urumva biza kugera no ku ngoma nibyo se nta muti ngo umutima uzava uzagenda bite ikirirage nituryakira tuzongera dusabira umutima u Rwanda n'abanyarwanda dusigaye tungwa inga z'amata zifite umutima tubane turongora abagore bafite umutima aba barongora abagore bafite umutima twese tugira umutima kugira ngo rwose rugire umutima abiye bitera ubuhoro abiye bitera ubusugi abiye bitera uburame abiye bitera urumbuki kamata n'ubuki ubwo tuzaba tubwirindye nino yego Ejerero yose hari ikizere turi kumwe ikizere kirahari byarangiye ikizere kirahari byarangiye bapfuye ikizere kirahari kinini cyane bapfuye barapfuye ubu ni umurayi n'ejo bundi twahoze tubivugana muri kezi ko kugira gutyo ukabona umwana muto cyane akoze ikintu kimeze nk'icy'umuntu wa kera ukabona tubonye undi rujindiri yego ukayarwa yabivanyije kuyobe kandi umuntu witwa Ruganza ageze hanga imyaka 26 yego avuye kandi atamasimbi ukanabona barasa akaza afite imyumvire itusumbye yego itusumbye kandi abongwa yabyigiye ku byo twavuze kakosa arabyumva na atwigishe noneho ngo ariko ngo ni nkweto ngajya ku Ruganda ngikirenge no muri ngicya Ruganza Nirurenge wa mugabo Ruganzo nyine niko yavuze uruko ni Nirurenge n'ikirenge cyo ngo kireshya niyo laptop ni Nirurenge ariko mwabantu mwe iyo minota igeze y'abantu baza turacyayibura iminota igera ku 9 ariko ni mu gihe biranumvikana iteka iyo tugaruka ku murage binyibutsa iyi ndirimbo umwana rusange w'abasokuruza ari data ari mama bose barawusanze nuko utagizemo Nasu bose barawusanze Ubasanze ragiriza mu nzu y'amahoro impumeko y'ukundira kundira mbabambe umubano mu bantu
mumubano mubantu Yango ni cyo kiza turusha ibindi biremwa byose Abantu tugasangira urupfu no kurama subiza gati mimembero wibaze nawe bambe kumubano bantu Kavindi mutwese mu muryango ziruburya ryutagira inabe Abantu tugasangira urupfu no kurama subiza gati mimembero wibaze nawe bambe kumubano bantu Ukagira mahoro umunywanyi wa hafi Niwo byagutabarana no gufatanya niwo soko y'ubumwe bubonere abantu bambe umubano bantu Babazi mu bantu bambe umubano bantu Nacyarutu mushyigira nono kubindimwe bambe Benirage ebene imana nkuru nziza ati no mubano mu bantu ati numurage rusange abasogukuruza ari data ari naso bose barahusanze nkundi yavuze ngo ubasonzoranyiriza hamwe kandi akunangiye ubasonzoranyiriza iki ngo ubasonzoranyiriza mu nzu y'amahoro nibyo rwose mu Rwanda rw'amahoro muri gakondo ubundi kubasonzoranya ni iki kubegeranyiriza kubateranyiriza gusonzoranya kwegeranya no guteranya ngo ubasonzoranyiriza mu nzu y'amahoro impumeko y'urukundo irakundira ramba Umva ngo abateranyiza mu nzu utugire mu bwira inzu bivuga gakondo muri gakondo amaroho y'amahoro dushobora guhita tuvuga mu rurimi rw'urubwiro ngo ibateranyiriza muri gakondo y'amaroho ngo rakunda igira ite iraramba iraramba nyo tuba cyanahari tuzanabo komeza gato mureke ugiye ahantu bafite indi mico tubuka ya nko mu bukwe bwabo birakubihira aho mudahuje imisango abo muhuje imisango birakuryohera cyo gukora ibyawo kubasozoranya nibyo ugomba birajyana nawe niyo mpamvu rero buryo utanabyinjira muri zango bigomba nushaka kugera no ku rurimi no ku rurimi ugeza ahantu handi utazi umuntu akubwiye ikinyarwanda nta muzungu ugize kuvuga ngo azi ikinyarwanda Kwa yake cyose muzungu umuzungu kugira ngo urakize bwo yakivuga nyine ndakize Kagame Alexandre mwa turakize ati atega ugenda biguru ntege aza kura mariruka yumva ko bimeye ko biguru ntege ko kugenda iki ntege ahubwo bakoze icyo nyura iyo ariruka rero ngo rero
irege ryaye riryawe ntabwo apfa kuryigana buri afite iryi n'uryigana nyine kwinjiramo neza ariko nibura amaragi munesenje murye akubaha n'iryundi nawe rurimo burya basunzanyirizwa mu nzu y'amahoro impumeko rukundi gakundi cyane ureba ko fata ibyanjye ureka ibyawe ngo cyangwa urimbuka niyo cyane niba burya noneho kugira ngo ufate ibindi biri muri wewe ubinshyiremo mbyumva ku ngufu urutabyemera urarimbuka nutarimburwa n'Imana ndakwirimburira ni nako kwirasira Imana izana kurimbura nimo bitwabaza imbunda bakitwaza n'idini ngo ni uhuje amahanga ni ubumbye imiryango ngo nicyo kiza turuta kiruta ibindi turusha ibindi biramya byose none ngo abantu tugasangira upfu no kuramba subiza gatima impembero uyibaze nawe subiza gatima impembero uyibaze nawe uwo ni wamurage abantu tugasangira upfu no kuramba duhereye no ku mazina wari uvuze bya Kagame mwana yaraje ati padi ati nashaka guhindura izina anateze se shaka witwaga ndi ati nitwa Sembwa none se ukumva ushaka kwitwa ndi ati byihora Senyana urumva mu muco we byihora kwitirirwa inyana nibyo byiza burya n'umukobwa umubwiye ngo afite amaso nk'aye ariko uvuze y'ingurube cyangwa yimbwa ariko ushobora gusanga nko mu bandandi kuko burya ngo bakwimbwa yego yabereye neza yasanga ushobora kuba ari umwiza mu muco wawe ngo afite amaso meza nk'ay'inuma yego uravuga inuma birashoboka muri ya misa y'ubugira itabyo cyane rero Kagame aramubwira ati witwa Gasembwa none ushaka kwitwa Senyana ati rero n'ubutasuzura so atahubwo uzitwa Senyana yimbwa iryawe ni ryasushyireho ariko yagira ngo zetse rero mwasetsaga yabaga abibirangiriremo uburyo urumva ntabwo wasuzugura so iryo yo kwisi uzi uko Sembwa rwose igihanga buriya ubwira n'ibindi ntabwo ubyumva ku mutaga batatu ngo umve imbwa ubyumva ku mutaga izina ryatanzwemo kuko ni izina rijyanye ni yanyu n'imbuto yawe ya nyuma niti bahateye reka ari mizi yawe bifite ikindi gisobanuro kiguhuza niba ryo mu ibanze ryawe ariko kuko wa mugani ntabwo ugomba kuvuga izina yakwise yego buriya isozi ntibereka mbabwire hari igihe abantu bashobora kugenda kwihinduza bajya bitonda wenda ukumva mu kuvuga mu mvugo rivugitse nabi ari ibintu bisebeje hano muri mu ntuzo ya gatatu ku mutagara wa gatatu mu mutagara wa gatatu ari ibibazo wenda yego mu gusembwa ni iki n'iki ariko twabonye ku mutagara wa gatanu n'ibindi yego oya ari nk'abantu baba bene gitori bakunda kwitwa abanyakabwana yego kandi abantu bibashye banyakabwa Rusiya banyakabwa baseka bibashye ku mutagara bari ibindi usanga ari menaganza umuryo mubyitondera keretse niba mushaka kwibera mu byaha gusa ushobora kuriyobya izina se waguhaye ni umurage buriya nuko waba watumva icyo rivuga impamya kuri yaryo umva kwita ni iki ijambo kwita urava kushaka guta ariko kwita yeni ngiye nitaye muri wowe kuko ijugunyamo kuko iprojetamo ni kontinite yanjye muri wowe usorera wakwitayemo none wakwitayemo icyo wakwita uburyo mukuyemo uburyo mukuyemo abantu bitondera amazina siyabisi izi no soya kwisi yagira igitondere cyane cyane ku waryiswe none ku munsi w'umunani ku munsi w'ubunyana aho mwitonde cyane ryose bura ni ritagatifu cyese no bishaka gukura hose uvuga uti navemo ngere kwa sogokuru ntanyuze muri data ibyo ntabwo ushobora mwivunyisha n'ibyemerwa wabuze none se tuvuge nuhereye no kuri Mpyisi uzi ukuntu yari yishimiye izina rye none se kandi koko agomba kuba yumvaga icyo rivuga umva we yajyaga anabidaramatiza nigeze kujya mu bukwe Mpyisi yari arimo noneho asaba n'uwitwaga Ruhayana nawe Ruhayana we Ruhaya atangira avuga ati rero murabona ko twebwe n'ubumwe n'ubwenge twabugezeho aho Impyisi iganira na Ruhaya ati kimwe n'ikirayi kuko twabigeze yari afite n'amatsiko yo kumva n'ibyo rwose kandi koko kugira ngo bajye kumwita Impyisi buriya bagira ngo urupfu rwo kumugira kenshi abakurikirana n'abana benshi bapfuye iri ko yavuze hapfuye abana umunani mbere yego noneho ubwo ukamwita Mpyisi kugira ngo urupfu niruza ruzasanga atari umuntu ruzombe nyine ko ari Mpyisi ariko Mpyisi urumva rero ikiri inyuma kiba ari cyiza oya Mpyisi ni 48 ivuga Sabizeze mubwiye ni Sabizeze 48 kanavuga Nyampeke
kare sabizi zuko wanje kugira ya mere yani haje ni impamya kuri nige nakuri ije nakuri ni mpisi noneho kuri impamya kuri ni mpisi ije nakuri ni 88 yego kuri mu mizi ni nya ina imyampeke ni sabizi ngaho ese urumva ko ari ibaze no avuga ngo mpisi ni nitwe nitwe nyana nyana ushobora gusanga ari mungu yego cyangwa rubunga cyangwa rubunga ariko ni mpisi ariko mpisi ivuga sabizezi izandu zihorere ku mutagara wo hejuru cyane imizi ya nyamiki mwagisa gisangiza umutima usi wonganze urumva urumva rero ugiye ku mutagara w'ibyaha ukari byo ubaho gusa yego byamira nka ndese umbe ndako umva iki gitero ngo uyu murage wacu ngo ni utsinda amahane tukavinda imwe twese ngo mu muryango uzira uburyarya utagire nabi nge ndabyumva cyane ngo ni utsinda amahane twese tukavinda imwe nta muhutu nta mututsi nta mutwa abubu abubu kuko twasonzoranijwe mu nzu nzu y'amahoro noneho abantu tugasangira urupfu no kuramba yego niba ubyumva noneho niba ubishyikira subiza agatima impembero wibaze nawe ahubwo subiza agatima impembero ubyumva ubyumva kandi wowe kongera kwanga umuntu kubera kuta mugira icyo umumva ko ari mwene wanyu musangiye nyine urupfu no kuramba ntacyo uharanira nta kindi uharanira murabisangiye byose musangiye urupfu no kuramba mu bukwe tuba turi kumwe buriya ni nka kabisa n'agahiye nicyo bishaka kuvuga musangiye urupfu no kuramba mu mihango yo gutwaza yo gushyingura tuba duhari mu mihango kuvukana yo kuvuka kubyara tuba tunezerewe mu mihango buko tuyize gute tuba turi kumwe twese ibyo byo gusangira urupfu no kugira gute no kuramba wavuze ngo mu bukwe buriya kenshi abantu babahujwe n'urukundo nanga ngo umurage niwo ngo kandi wuje urukundo kandi wuje umurava ushize twavuze ko umurava ari ubugororoke yego ngo kandi wuje urukundo kandi wuje umurava ukagira amahoro ho umunywanyi wa hafi ukagira amahoro ho umunywanyi wa hafi niko ngo ukagira amahoro ho ukagira amahoro ho umunywanyi wa hafi umunywanyi wa hafi ni amahoro cyangwa amahoro nanone akongoro kono ziza bira ntabwo ari umuze kumubona ntabwo nize mubona ariko ariho nyine ariho se ariho kono ziza niho umuntu uriho ariho rwose wa mutuye ariko umva ko uzi ninde sano nimo watuvuga ibi kono ziza rero tukuvuga bahanze kuko bavuga oya nago tuvuga ninde sano kuko azi ndi ubundi yose inkuru nziza ntabwo ari we uyu naga ninkuru ntabwo ari nkuze ko urumva ngo uwo mwumva ni wegi uwo mureba si wegi ndetse niko zikora umuntu avuga amagambo atari uyavuga ahubwo yavugiwemo ariko yari ku mutagara wundi uwo ni umutagara hejuru amagambo yafata nk'indasano zitunga ni indasano buriya ndabizi no muhuye nawe ukamubaza yari ntiyari nagusobanurira ukaba we mesaje yarayisohoye yamunyuzemo cyane ngo niwo ubyara gutabarana no gufatanya niwo soko y'ubumwe ubonereye abantu yego nubundi nubumva nubundi ariko umurage niwo soko y'ubumwe ubonereye abantu kuko niwo ubyara gutabarana no gufatanya yego nyakubahwa perezida wa repubulika aherutse kuvuga ko ubumwe ari bwo fondasiyo y'ibintu byose ishingiro cyangwa se umusingi urumva rero tudafite n'uwo muco ubibyara ubyara ubwo bumwe byaba ari ikibazo cyane byaba ari ikibazo cyane ntabwo rero tuzaguma muri ibyo bitirano twabonye ari byinshi ahubwo tugomba kugerageza muri uwo mujye muri uwo murage utuma n'iyo fondasiyo iza cyangwa se uwo musingi w'ubumwe rwose noneho ukuntu asoza avuga ngo iyo urebye iki gitero gisoza asoza asa nk'ugaragaza current situation ubuzima bwo turimo avuga ngo ni iki cyaruta ubuntu n'imbabazi mu bantu ni iki none hahita avuga ngo ni umubano ngo nta cyaruta umushyikirano no kuva inda imwe ntacyo byane duhora tuvuga ngo aba bantu bicaranye n'aba bakicara bakaganira haboneka umuti haboneka ubumwe ubundi yavuze ngo ni ubumwe uravuze ngo usomye guke nari nsomye ngo nta cyaruta umushyikirano no kuva inda imwe ubuvandimwe ngo nta cyaruta umushyikirano no kuva inda imwe mu mubano mu bantu ngo ni iki cyaruta gufatanya hakora ukuri mu mubano w'abantu nta cyaruta umutima ukeye utagira ishyari mu mubano w'abantu
kuri rero ari tuzasaba tuzasaba bazatwumva ari ku buryo rimwe rimwe ibigirage y'u Rwanda hari ibintu byiza biriho by'isuku no kwirinda kurwara kwirinda kurwara akaba ati umuntu akoresha ikirahure cye umuntu akoresha icupa rye n'ishyi byose ibyo nibyo birasanzwe umutagara wa gatatu ariko tugomba kuzagera n'uburyo twumva ibintu mu buryo burenze umutagara wa gatatu w'ibyaha tukibuka kuba twashyira umuheha twese mu ntango imwe icyo bisobanuye mu murage w'u Rwanda ngo ni intango intango bivuga u Rwanda intango n'intango n'u Rwanda oya ni umusangiro n'umusangiro noneho wibyumva kuri umusangiro gutyo gusa twumve ko iyo dufashe twese imiha turi abantu 20 mu kibindi twese tuba tuyinywa dukuye muri iyo ntango tuba dusangiye u Rwanda tugabure twese tuba dusangiye bwa bumwe bwacu bwa bumwe noneho iyo wafashe umuvure nabwo washyiramo imiha umuvure uvuga ibanze cyaba soko ya twese na bose twese iyo twese dushyizemo imiheha ngo dufite isoko imwe gakondo imwe gakondo ni imwe isoko ni imwe ni imwe ga ni iki gakondo isoko ni iki ni inyoko ngira ari insibo ni imwe gakondo imwe ni isoko imwe nicyo biba bivuga buryo umuvure byo kuko kivuga nubwo tutabikora iteka ariko niba umaho ukajyaho ukaba wemerwa ntibaza bafata umuntu bati bamwohereye ku miheha iki kintu kikumvikana ko uwo murage wari umurage uwo murage si byo kiki ntibikube buri munsi ubundi se bareka kubunywera ngo utazarwara wenda tubwenda buri munsi ariko se ubundi umuntu wamuhuwe nta kibazo reka ikibazo ni uko wawuha ukawumuhunda ukawuhunda ukawuhunda yego none se ubundi izi za fanta zo ntituzinywesha mu mukenke cyangwa muri za ubukerereza ariko wenda bavuga ngo umuntu afite agafanta ke undi ake ariko ni imitwa oya ndavuga wa mugari icyo wavuga ngo umuntu afite agafanta ke ni ukuri umuhehawe ariko ahandi turi kubivuga umuntu afite umuhehawe wenda mu kibindi kimwe yereka na none byakozwe ntabwo umuntu afite umuhehawe ngo yawuzanye ariko biba byemeye twajya umuntu ageza n'uwe wenda da sibyo akaba awufite ariko ibyo ngibyo nibyo biri kwinjira ko turi mu ibanze rimwe tujye gukoresha umuvure ntitwakoreshe intango ni mu Rwanda rumwe twese tukaba twonka bya biri bitwerekeza ko bene rage b'Imana bari ku isi bose bazabagaruwe urumva kuri mama wa twese bose bazabonke amabera ishirika mbashirika gasane mama wa twese ibyo ntabwo tugomba kubitakaza muri muri make urumva nabundi se ko twabyirinze n'ibiki twabuze kurwara covid niyo kibazo wa gusa umuntu ntiyaje umwe kwandika niyo tubivuga atari ngo ari gahunda zireta twaba turwara no gusubiza mu irage ibintu tukamenya igibengo mu byakoreshwa n'igihe bitakoreshwa sibyo mu mihango kuko tuvuze ko mu murage wa mimi mihango umuhango w'intango y'ubumwe ntabwo ayikoresha ukoresha iki ukoresha icupa ni mu ngo ryo kuyita ubukora ubu n'umuhango wa mungu ubukora ni intango nyine nk'imitwa ibyo utasangira ni imitwa ariko tubishyize mu ntango imwe tukayinywera twese katwinjiramo aho ngo iyi ntango ku intango bivuga rwanda 59 turamwera ku rwanda twabyizera mu buryo bw'isangiye dusangiye u Rwanda twese ni tuvomamo udukwiye noneho twabizana mu muvure tuvuga ngo dusukuma mu isoko imwe yego urumva mu isoko imwe soko yabiye mu ibare isoko imwe ubwo iyo dukoresha mu muvure icyo gihe ibyo bikumvikana ko nubwo ngo dusangiye uko kubaho kudukwiramo ko twaturutse hamwe yego bene rage bene imana rero ya masaha dusangira ibitekerezo sana yamaze kugera ni kuri 0788 33 5 6 9 cyangwa 0733 0696 6 9 ku bashaka kwandika mesaje cyangwa kuri WhatsApp 0788 2011 9 tubahaye umwanya rero natwe dukomeza kuganira ku ngingo by'umwihariko ijyanye n'umurage umurage wacu dukesha abakurambere bacu b'intwari bitanze batizigama bahanze u Rwanda rukava mu bukombe nk'ubu u Rwanda rukaba rutakiri ubuso rukaba noneho rwarambutse rukajya ku mitima yacu n'abazadukomokaho
Rwanda ariko Rwanda Rukanda Rwanda Rwanda eh Rukanda ngo ikindi ikindi uyu munsi wamaye ingero ebyiri za kumeze kunravayamo cyane ziriya rya rugero rwa mpyese na ruhaya eh aho umwana w'intama arisho nyine umwana w'intare hariye ariko mpyese rya ruhaya ngo bariyunze bagira icyo yarazi gutebya cyane noneho ngo se mbwa ngo se nyana yimbwa urumva wanyije reka rero tubategereze mwebwe mushaka kudutelefona mu dutelefone hanyuma tuganire hanyuma natwe turakomeza tuganire cyangwa dushyiremo akaririmbo ntacyo bishoboka na byose urubuga se kwari urwabo urubuga ni urwabo ahangaha Rugamba Sipiriyani yageze gutya yihimbira akaririmbo akita ihumure yakaririmbwe mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatandatu bahise bahataho katubakire radiyo Imanzi halo mwiriwe turabakiriye ku ijwi ry'Imana Gasani Menge muri Kibogo ama nka murekezo kanije abarwa kana kubura n'ambara musenga wa rugina uraho mujye amahoro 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 nasagara rewa mugani wa barundi niwe mu bugororoke bwawe se waruduteze amatwi cyane rwose tuguhaye urubuga nshaka kubasongera mu kanya mwagwaza ibyanye n'umutima n'indasano bikomokamo numva rwose narambukirwa maze tukayisubiramo kugira ngo byumvikane neza dore ko atari njye katari na nini uriya mutima bavuga rero ni ko indasano itangiye avuga ngo umukuru yambwiye kwandika ku mutima aramukwandika ndyo ariko abanone ntibasabiwe imitima yego rwose bityo ntibagwira muri bo bananurwa n'ababagaragiye imbaraga zivomerwa babi iyi ni mu irage ry'abami ba Venezuela yego ibyago ngo none abo kari bumwe muzandika he mu mitima idasabiwe muzanywa amata y'inka zitagira imitima muramura ubuhe buzima mbega ababyeyi banyu basabwe imitima ngo batubyaze ngabo n'umwana igihugu kirasabiwe se baho umutima uzava he uzasabwa nande ni ukuri dusibanga bya Gasani munsi bo ye nagwiza agasaba umutima tugarura u Rwanda nagwiza ibyiza muri we azabigwize mu bantu anywa kandi mu bantu ngo ariko imitima yagwije imimasiyano y'amahanga ntikiri mu rusabo rw'u Rwanda ngo rugwize ibyiza mu bariho mbega buri mitima izare mu Rwanda ni mucyo dusaba umutima w'amanye n'amahoro mu bumwe bw'isano muzi ryacu twireme n'imitima y'ukuri tuyandikeho ibyacu ngo itaganza n'ibyo batazi ibyabo baduteshe ibyacu ngo tubure byose uwo ni rwiza kuntu rwa mutaneshwa cyane Kibuku uwo ni Kibuku indasa ni ya Kibuku iyo mu irage ry'abami yego ubwo wenda ngira ngo mbasongere nababwire ko nyine umutima byanga bikunda ntitwongera kureba irage ukaregarura mu Rwanda kandi twabonye ko umurage ukuyemo mwabanje muvuga imyemerere imyumvire imihango ururimi ibyo byose utagarura umurage w'u Rwanda utongeye kubireba ngo usubire no mu ibanze urebe uko byakorwaga noneho urebe ukuntu umurage wagiye wiyongeraho ibihimbano se cyangwa ibitirano bigamije kuzamura umurage ni ngombwa rero yuko uyu mutima w'u Rwanda twongera tukawusaba tukawugira kugira ngo hije n'ibigaruka bigira aho bifata twimure imimatirano y'amahanga dukuremo ibyo abatazi ibyabo bashaka gutesha ibyacu ngo tubure byose
nuko yaragira ngo mbasongere. Yego, utaragenda. Yego. Bose twikondera indasano je nizo muragi ry'abami. Nkunda kumenya ko ari iyo byo menye gihe yatangiwe. Handitseho kangahe? Umwaka wanditseho iyo ngiye yatanzwe mu 2021. Ni 2021. Nibwo yamanutse. Ee batagira ngo ngo bifite icyo bivuga. Bityo bivuze ko ari kose cyo twavugaga ndese uvuga ngo mu mwaka cyangwa iki? No kwayumva ngo imimatirano y'ibyahandi. Rero ko bwuti ko twumva kibuga mu myaka 300 ngahe? Ibyo arabize ate? Ariko tuzi nuko ubutumwa bugenda buza. Yego. Ukaba bwaraje 2021 ubwo imaze 23 bubitswe. Aka kanya rero iby'umutima dusaba no gusubira iragi mbere na mbere iriragi turisubiranye dusubira kukumenya ngo umuzi ima umuzima umuti ima nono n'umuri gihorori ima ari umuri muranga ibi byose twari turashobora kubyumva birenzeho rwagasa ugira ngo ntukoze cyane rwose twirema n'imitima y'ukuri cyandikiye ibyacu ngo itagarangwa n'ibyo abasazi byabo baduteshe ibyacu ngo tubure byose nimugwize nimugwire mu rwa gihanga gusa urakoze cyane ku cyumweru ariko wiri reporting ageze neza ntakoze hakoze pari ni ko bantu iyo mvugo murayizi ngo hakoze pari ageze neza namukanuka arakoze cyane rwagasane nakagize neza rwagasane frere yari umugaragu wa Nyirakigwene rero yari yaragiye Tanzania birangaje Buganda yose muri za 50 na frere wagashika ntambutse noneho ngo iyo yagutukaga ngo yagutukaga ngo urakicwa na pare ngo yabaga guhanye uburyo ngo umugore yaramubwiraga ati se wa hano unyuriye mwana ati namuhanye byagenze bite se nawengara kicwa na pare akumva kugutuka icyo ngo ngo pare muhutwa kugutuka icyo akumva nakwisha aho wahereye mwiriwe bene rage bene imana kamera no nitwa Minani ntuye igikondo ariko mvuka inyamagabe mu bufundo bwa Rutaremara rwa Kayonde kaba ndumwe guzira imbeho kunda muhumure umurage uzagaruka ubwo akamunane kazaba kamaze guhishurwa amafunguro ya bufundo azaba yabonetse icyo gihe abayoboke bazaba batsinze abayobe natwe ingoma tuzazihimira icyo kizinzaba mpari imbaga yabanze yashize icyo ni ikisigo cyamunyanganzo kitwa ngo kizinzaba mpari kizinzaba mpari imbaga yabanze yashize mu kigani ngo gasita nzaba mpari mwakire radiyo imanza lo aro mwiriwe ego nyiri nkwa yawe rero nkunzi zone namuzi na se ndanamuzi yitwa Nyirinzogera niba abanje kubonye igahini kwa tati ubundi aho ni nyagahandagaza aho ngaho na se ndamuzi nawe ndamuzi n'ubu atari inaha mu Rwanda ariko iyo ndirimba nayirimba yaririmbye ari mu irushanwa ry'amahoro ku bwayo ya kumanuka mu ndege sinani ngarikiri intebe niko ewe gugize neza ndabakurikirana cyane niho ntibazi niba ushatse yamubwiye guteka inkoko ati yatubyaga mu munyarwanda ubirya ati bivamo indago ndabona cyane ikiganiro cyane ndacyumva uretse ko hari ibyo ntaraze ko ibyo nabanje kwerwa igahina muri ya madini ya za rubunga yego ariko ubundi muzi ko nababwiye ko mvuka inyanza ubundi twara abasizi natwe yego uvuka imwima na mushira rungu cyangwa mu gakenyere yo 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 y
Ika Ika mi karukondo ni kamere ya data yabaga ariko na nije kigeze isokuru aba hano igahengeri ku gihugu cya sakaruranga urakoze nonzira byanyu bikanyohera cyane rwose ni impamvu urakoze turagushimiye cyane ugize neza yego yego ati se yitwaga Nyirenzogera uyu rero ngo yitwa ndishimye umuremyi wa Rugera Indinda mbakunda urumamo ndi mu bufundo wa Rugera Indinda ngadukunda urumamo Ese bivuze ubwo warakize kandi wibwira ko avuze iki ubwo urumamo uba wakunda urumamo bigira bite kunda urumamo yo kwa kuno umuntu nyina bakumama agukunda bya hato ngo ni urumamo n'udafashe isuko bwo mu Rwanda urumamo na kandi waziko ari runini birasuzuguritse ngo bakunda urumamo ntibakundana kubeshyana niko abantu babiza ariko burya ariko kuri wazi kandi avuze twe kumva na abahungu babiri byaturutseho bari bahurengira ngo nibwami ngo batazamye ko baziranye kandi ndi afite ibyo bishakira bahuza amakuru mbese nk'abatasi urugero ntiwari bwami ntiresi imbizi none ngo uzajya kuzuza ntitwenge uvuga ko tuziranye ndetse ugira uriki ry'umama ry'umama ku mama niba ngo ni ugukundana mu ibanga ubundi bakundana urumamo ubundi mu kuri ni ugukundana mu ibanga ndashaka ko babimenye ariko abantu babizi nabi ko ari ugukundana bidafashije Alo murabona n'Imana kamera no murabo cyane ndiho ndashima Imana kamera no niba mushuti wewe w'igikondo nubwo numva yasaraye ziravugabada noneze basangiye na Murekezi na Nyirishema ko mwese murwaye niko mazira ijuru rero nkazanka ziravuga ngo ari mu kirere ari ku mutagara naburana n'iki kirere kandi kigenzi nuko tuvuga rigasohoka yahumura rwose nta kibazo ruzijambo umurage wawumvishe se ruzira bwo nawumvise noneho agatutsi muzo kaba angombuje gusangirira n'abavandimwe n'ababyeyi ku ntango nukuri kuri uriya muco wari wo kandi noneho ntekereza ko Imana yacu kamerano irimo irabyumva kuko byifuzwa na buri wese kuko ariya ku ntango iyo abavandimwe bice bari kusangira basabana niho ba data bagabiraniraga niho bahaniraga abageni urumva gahoyaro yego ndakumva rwose ruziramo no kuri Imana kamera ni byiza ko tubyifuza turi benshi yongere bigaruke mu Rwagihanga ngo bishaka byo kugabirana byo gusangirira ku ntango ahomora mu kwezi gutaha turakubwira intango y'ubumwe ndabikumbuye cyane kuko nibuka iyo wabaga ari ku muganura twarataramaga cyane twahuriraga hano cy'imvuzo ari ku mayaga tukavuruga nyina abantu bakanywa igishyushyu tukicara ku ntango tukanywa tugasangira tugasabana tukiga ku maso tukiga ku ndabikumbuye cyane se rero urumva ngaberwa ndakumva muhorane Imana kamerano nanyuzwe numvise ndasamira nyura uriya mutima nifuza yuko buri munyarwanda wese yagira umutima nk'uriya yego murakoze muhore muramba Rwagihanga ngo bishaka urakoze uramuke yego ni umukunzi wa radio Imanzi ariko by'umwihariko noneho ijwi ry'Imana Gasana Imenge muri Kibogo ruzirabwoba ntajya atangwa ruzirabwoba nibanza bikwiye ruzirabwoba koko azihitira ubanza bikwiye urumva ngaberwa turumva ngaberwa ruzirabwoba rwakwitonda
barimo kwinsista radio ni habose eh nakunze kwaza ni gisekuru cyo cyose yego agamba ko barakigororoshye mwireho naho muraho muraho cyane mukomeye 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 babyeyi bese dukomerane turabakiriye ku mpanda y'akanyirambare eh ku mpanda y'akanyirambare eh none mara kamera atari bya bindi bya kazi nuko Ngiye karekezi ki ke branch yego karekezi mufu munyambirire ikaduha ikaduha mu munyambirire so munyambirire se buri mugina waje ku mugina wandi harye ubacyu ikaduha ikaduha mu kare ka nyamagari ikaduha mu kagari ka Nyabisindu umudugudu wa Kasimane eh ya kwijwa mu rwose mazimisi ndakira ndashaka nkababuru murakoze kumfata byonyine nk'abasuhuza no rwose ngasuhuza umugabo uri muzamu mu muco nyarwanda uwe ngasuhuza uri iri ya radio ikorwamo n'abantu b'abahanga bazi icyo bita neza sesime iki amagambo yakoreshwaga n'abantu koko amagambo afite ibiro amagambo azamura igihugu oya akajambo koje ngo ifite les assessment akajambo koje nakaye ngimvuga ifite assessment bivuga iki ubwo bivuga iki c'est de moko na proyesu yenye do kirima nari kayisime mbese nari kayisime yego aya magambo na magambo ya handi ya handi kunzimana ya nyankukuma y'umwimerere tugomba gusubira kwandika ndikaje niyo mpamvu rero navuga ngo birakomeye kuko tubitanga mu mwimerere wabyo ubwo mwimerere wabyo rero igihe bazashaka kwiga buri jambo ryose rizamenyekana idonito niba dukundira bakagwirira ijya nino bagashaka kubyika ariko bene imana kamera no mureke babiri yego ijambo rimwe intero ijambo urugero tuvuge nk'inzira y'ifizi iyo amapfizi inzira y'amapfizi n'iryo jambo urimanuye neza ukariha ubugororoki ugomba kugera kundiba neza ukumva umunyarwanda ahagaze neza bye wazamukana ukongera ukavuguti yewe imwimana mushirungu ukumva neza yuko umunyarwanda yimakaye kandi agiye gushirungu ashingiye kuri leta y'ubumwe yego ukumva nyine bipize neza wagera ku kintu cyitwa bibiliya yo kurwanya imicuri ibyo bita gucura umuri nyine gucura umuri ni umucuri uko nta mutego ugomba kumuteza mu byerekeye iterambere ugeze kandi urumuri ruba rwaka ntiwumva rwose ikomereze neza igihe nta mucuri iri kujya imbere nta gucari nta mucuri ubwo ni ukuvuga ngo bya bindi bicuri umuri biba byakugunye imbere akantu aka ariko kose haba mu buhinzi ni ukuvuga ko urimo ubireba neza bye ubu koko mu gika tugezemo siko abapfuye bari hose abapfuye bari hose reka nkubwire nitwa Karekezi ariko umva ndabingize kuzajya mufata nibyo rwose muzajye mufata kuko sewe numva binashobotse hari n'inama zikunda gukorerwa hano mu mudugudu Mwanyuwa. Chakum Vanezi. Gus. Nyumba na hata mikishuri jumuka. Nyumba? Ngaho se tanji. Ngaho se tanji. Eh?
tangira rwose tangira ubabwire bajye bumva iyi radio hanyuma ukomerezeho umva neza icyo bita ndahakamika universite y'umuco yumva urumva umutima wanjye urabizosesekaye ibyiza urumva wageze muri zaburi umutima wawe wabizosesekaye ibyiza ariko hari n'abaturage banyubikiye bamaze kujya bamfata basanga ndi kuri radiyo imanzi ala kuvumbu bazi kinyarwanda cy'umwimerere koko bashaka kuzamura umuco nyarwanda bakakubaka abanyarwanda bakabakura mu icuramu aho uzashaka mikoro na bafure umuzindaro ubishyira ahantu batumire baze bumve n'abataje uwo muzindaro ujye uvuga radiyo uvuga cyane ubasanga aho bari kuri iki gitaramo kuri iza mbega amahirwe uzi ko yiwukinga na mbere n'indi ariko arishimye cyane umutima wabize usesekara ibyiza cyane twakire n'abandi alo radiyo imanzi alo mwiriweho mwiriwe neza tubahaye ikaze ku manda y'akanyirambare yee murakoze cyane murabe imana cyane yitwa kabuto jesu yego ubwa mbere kabuto mu gicuku tuba twasubijemo ikiganiro kiba cyatambutse izi saha mugani w'uyu musaza uvuyeho rwose ndanezerewe kubafata nkunda kubikurikirana muherereye he ubu mperereye mu murenge wa Jari ya Kigali hafi rwose ni hafi ariko ngera mu rugo ku ivuko muri nyamuzi sinongere kubona imanzi nkaba nyisezeho hakaba ubona bamaze kabiri ariko niba ufite telefone ya smartphone niba ufite telefone ya smart hariho iyo bita radio.net cyangwa mytuner cyangwa iyo bita tunin ni abantu ubundi ubu ngubu muri ibi bihe bigezweho abantu ntabwo bagikunda gushyira kuri FM cyane ushobora nk'uko badawunirodinga WhatsApp nk'uko bamanura za Instagram n'izindi ushobora kumanura MyTuna ushobora kumanura iyitwa Tunin ushobora kumanura iyitwa Radio.net zose ni radiyo ziba ziri kuri murandasi tuba twumvikana neza cyane amajwi aba yunguruye neza cyane no kurusha kuri FM nta gusamira kuba kurimo aya no kurwanamiza yego rwose no kurwanamiza TV kuri YouTube turwanamiza ibiganiro byose ko byatambutse tubishyiraho arashaka guhamagara abavuga ati aravuga ati hari igihe mpamagara mu gicuku yego komeza kabuto niye turakumva kabuto niye mugundire ambasade twazakora bungana iki kuko u Rwanda rw'ubu rwabuze isoni reka bari ko mbivuga rusenye isoni waracuye umuco waracuye abana bakeneye kwiga bakigisha n'abandi tukazahorana u Rwanda ruri mu muco rumurikirwa koko n'Imana karema kamerano nari mfite impungenge yuko ejo hazaza tuzabura abasaza mfite impungenge yuko ikinyarwanda cyageze mu mazi abira yuko imbere hazaza tuzaba tutakivuga ikinyarwanda cy'umwimerere tutagikoreye iby'umwimerere u Rwanda rwinjiriwe n'imico y'amahanga
ikaruzo bya kandi rwo rwahaye amahanga kubaho. Ese mumpungenge mwamara mwagahorana Imana kamerano murateganya iki uburyo noneho hazaba isanganiro ry'umuco abasore bakigimbuka bakagimbukana ubumanzi tukongera tukaba u Rwanda zibarutse intwari z'umuco zigira kudahangarwa kuko nakunze ijambo mwavuze ngo mbusane y'urukundo n'ubwoba ngoba bazava hehe nigute bizasakara impande nke z'igihugu zose noneho u Rwanda rukongera rukizamuramo za mbaraga rufite abantu kuko ni naho hazava gukunda igihugu nyakuri. Yego, umuntu yumva u Rwanda ari umurimo uri mu maraso uri mu mikaya arugendana ariko akundi tuvuga urabona ngo mwabasazanye ngo ntimushona na murayoka umusaza umwana ari kubaza se umwana w'umukobwa atagitinya ko hari ukuntu nabonaga kera nta mugore wasindaga umugabo mu rubanza nako nta mugabo wasindaga umugore yego twagiye kure yatabanyaga umutwaye ariko yarari mu yabivuze ariko yatubwiye ati kera mu ntambwe ati murateganya iki icyambere ni iki ibi turimo se ubwabyo ntibihagije kuko nawe ahangaha turi nawe ashobora kusa icyo kivi akagera kuri ibyo twavugaga rwose usibye ko nibyo bindi bizagerwaho ariko iyi ni intambwe ikomeye cyane turimo abanza yumve cyane yumve mu nshingano ko n'ibisigaye nawe yabikora yego no ku buryo yavugaga bya bubu bagezweho no gukora share fata biriya biganiro byibura bwire hari aba abigeretse abantu banjye na uyu munsi barimo baradogora cyane mwiriweho muraho cyane n'amahoro y'Imana kamerano n'amahoro y'Imana kamerano ni mukomere ni muganze mu rwagi hanga ngomeza yego ni abo umugisha Joas yego tubahaye ikaze nayo ngo mbashimire ko mukomeje kudushyira mu ishuri cyangwa se kuduhugura nta menerivare kugira ngo twongere twumve ko igihugu tubayemo twari abashyitsi bitewe n'uko twari dufite uburezi bw'ahandi aribwo kenshi na kenshi butubayemo ariko noneho ubu tukaba dusabwa noneho kuba mu muco wacu w'umwimerere nubwo ari urugamba nubwo ari intambara ariko ibyo byose murabwira abumva turi inyuma rero gato hari ijambo ishema ry'u Rwanda n'ingabo ya rubanda bakomojeho by'ubwami cyangwa se kongera kureba uko byagenze ko nta hererekanyabubasha byabaye ngombwa ko bakuraho uburezi twari dufite yenda batangira kubitwumvisha nabi ariko kuri ubwami byavugaga kurema abantu bashingiye ku muco abakurambere mu muco wabo abakurambere muzi babo cyangwa bacu bifuzaga ya ntego y'uko u Rwanda ruzaba umurwa w'Imana cyangwa se ruzaba roho y'ubwenge roho bivuge ibanze cyangwa se ibanze ry'ubwenge iyo tubwira imere neza ubwami ni kangahe ni 6-7 kurema ni kangahe ni 6-7 bivuga gakondo nanone cyangwa inzu bivuga gakondo hari naho mwavuze juru juru ndumva niba ari akagari karaho inteko ishinga amategeko ibaye iyo ari juru ukareba ugasanga 6-7 biba bigarutse ari bya bindi ariko byahinduye izina ariko noneho imibare y'isanzure cyangwa universe yo niko ihinduka nuko isi izenguruka izuba ariko izuba ryo rigumaho riri
Nyo mpamvu niyo tugarutse dushaka ubwami bwaravuyeho ariko tugasanga twisanzaho bita juru ubwo nta juru nta bwami byose ni kimwe. Ubwo rero ni ukuvuga ngo juru bimwe noneho twaberwagamo bitubwira ngo tuzaba mu ijuru mu bwami bushya tuba abami n'abatambyi ishyansa kera ariko noneho duhindurirwa inyito n'icyerekezo dutageraho kubireba mu mugabane wa Asiya yuko ariho ubwami no kuba batambyi tuzaba noneho hano dusigajwa turi abayisirayeli mu buryo bw'umwuka turemwa mu buryo bw'umwuka aho twaremwe noneho n'ubwami bwacu noneho twaremwe muri gakondo yacu noneho usanga noneho turemewe ahandi noneho uyu munsi iyo tumaze kubura imana karemano noneho n'imana kamerano nayo dusanga tubaye nk'abantu noneho babaye nk'ayangata imeri ubwo rero noneho twigarukire hakiri kare ubwo dufite abasaza nkamwe ababyeyi bashobora kutugira inama tukaba tureba uruhare rw'abaruhariye bemeye kuba ibitambo guhera muri 90 kugeza uyu munsi wa none noneho abakotane nta kindi buri inkotanyi zakotanaga kwari ukugira ngo bwa burezi bwo kuturema tukongera kuba muri gakondo yacu turi abanyarwanda dufite ubunyarwanda bivuga umuti w'isi turi umunyarwanda bivuga kumurikirwa noneho tumurikirwe noneho ariko binyuze muri wa muco wacu ya mateka muzi yacu noneho bwa butwari bw'abakurambere muzi b'intwari nk'uko indirimbo y'igihugu cyacu ibivuga. Ubunyarwanda ni kangahe kubiva kumurikirwa? Ubunyarwanda ni 139 kumurikirwa. Noneho umunyarwanda ni 150 urumva rero niba ari 150 ibyo bikaba muri cya gitabo cyitwa ingengabihe nicyo byitwa umwana w'intama cyangwa se umwana w'inkuba. Niba umwana w'intama rero twaramubonanye n'abakotaniraga kugarura kubaho ubwo se ahubwo mbona tuzatungurwa kuko umuco wabaye nk'ugaruka twebwe ubwacu tukaba twaba tukiri mu wundi kandi nyir'ibihe byose yamana kamerano yarabigaruye biri hano tubana nabyo mbona byaba byiza yuko iyi muruza yuko iyi manda iri kuvugira ku kanyira bare twese twakwemera ko turi ndi umunyarwanda wa kanyarwanda ubwo turiho turataha wagihanga wagisa waranda wamerano wa kobo wakijuru wakimanuka wa muntu wakigwa ari we sharizeze tugasubira muri shyereza aribyo bivuga imana kamerano shyerezo nibyo bivuga uyu munsi wa none inkotanyi ibyo rero ntabwo bikiri miti turabifite tubana nabyo niyo mpamvu ababyeyi bacu imigani bakiriye uyu munsi dufite noneho roho y'imana roho y'ubwiru none kubidusiganurira dukora kureba ese intebe y'abasizi intebe y'abazizi yahindwa ruganzu ikarindwa na nyiraruganzu ari we yerubaga niba yaragarutse icyo yadusigiye kiriho kirasiganurwa ese ni igiti kuri iyo ntebe twahavoma twahakura noneho impaka zarizi z'uko imana kamerano yaturutse muri aziya ubu uyu munsi hano hakaba hari impaka z'uko imana kamerano iturukaho isoko ya niribaye izo mpaka rero dukwiye gukurikira uwo mututu w'umwimerere w'amateka muzi yacu tukareba bwa butwari tuzasanga iyo mana kamerano iri aho sorusi ya niri ibaye ubura noneho bizaba ngombwa ko hose abateza gakeho basengaga imana karemano bongera guhindukira bakasenga cyangwa bagasiza cyangwa bakayoka noneho imana kamerano iri aho sorusi ya niri ibaye ababyeyi bitavuzweho n'abantu handikaga bivugaga kugira ngo mfashe abasoma bibiliya cyangwa se abayisomye basanzwe amagambo ari muri Ezira igice cya kabiri guhera ku murongo wa 62 kugeza 63 ahavuga ngo bashatse bose mu mazina ntibaboneka kugeza igihe
isanzwe uko ndavuga je none uko mbisiganura muri uyu mwuka uyoboye abanyarwanda n'ubunyarwanda ngo none uravuga ngo ni hagombe haboneke umuti rusha ta wambaye urimu wambaye tumimu ni ugomba kwerekana koko abagomba kurya kubyejejwe cyangwa se abagomba kuba ari bene rage bene imana hano ubwo niho tugeze niyo mpamvu nabashimiraga yuko ibyo mwakoze cyangwa se ibyo muri gukora ubu turi kureba umuti rusha ta nidushaka tuye kureba umuti wakorewe muri Arusha utavuguswe neza byabaye ngombwa ko bamwe babasha kuri bitambo ngo batambuke ariko basange rwa muri bo bakurambere mu zibirwari ari uyu munsi wumva tugomba guharanira kugira ngo twongere tube abanyarwanda batano batari abanyarwanda cyangwa batari abayisraeli mu buryo bw'umwuka tuba abanyarwanda muri byose muri gakondo muzi yacu mu mateka muzi yacu mu muco wacu muri byose byacu turi muri ya gakondo n'ubundi yacu bwacu tutagombye kubanza kujya mu mugabane wazi urakoze cyane ndumva rero mbashimiye kuko niyo mpamvu mwavuze ku mutima reka none nkubiteho ako kantu kitwa umuti rushata bivuga ngo ihuriro ni gihanga cyangwa se umutima ni gihanga cyangwa umutima ni ganza niwe egare umuti rusha tabihwanye n'umubare ijana na 65 wakongeraho ishe ariyo yaje noneho yitwa gisa watangiye igitambo nyanza 35 bikaba yamagana 2 y'uhoraho noneho tukaba tubishimangiye ku itariki 31 za Gicurasi bivuga ngo uhoraho cyangwa se rwogera agaruye urumuri ari byo bivuga ngo rwogera agaruye igisekuru ari byo igisekuru bivuga ngo imana yibanze bihwanye n'umubare 116 wakongeraho Gicurasi 84 ari byo bivuga inganzo yamagana 2 ya rwogera igahesha u Rwanda kongera kogezwa n'amahanga yose icyo tavuze mu Rwagihanga ngomesha n'ubundi ihuriro bivuga umutima noneho umutima nabyo bikavuga ngo gihanga ganza ganza gihanga ganza mu mazina mu mazi noneho na mwavuze mbizi mwavuze mpazi mwavuze ko amazi burya niyo mudahishwa nibyo bivuga ngo irage ry'abami mu mazina irage ry'abami ku muhima cyangwa siyo mukamana ku muhima iyo ni imisozi ihari dutangaho abagabo tukiriwe tujya muri Aziya cyangwa n'ahandi ngaho reka duhorane nganje mu Rwagihanga ngo mijana dushonje duhishwe hano imbere murakoze iyo njye kuvuga muri kezi we nawe ngabe ruba urakunda kumva ibitekerezo bya Sevdede biba bikomeye hari igihe tubona twumva bese buriya ntitwagiye tugira ngo tuganire nawe navuga kujya gira kurusha ku bintu bisanzwe bizwi kugira ngo tugire ngo turi muri politiki yego ariko ikigaragara ni iki ubu twumva bose bimenye uko ufite ibyo avuga buriya kenshi iteka n'abumva ibintu iteka ryose bagira uruvugiro babyumviramo bita architecture yabyo ibi tuba tuvuga ngo ishobora kuba mbyumva muri architecture runaka y'isi yose yenda binyuze muri siyansi undi akabyumva muri architecture y'ubuvanganzo undi akabyumva muri architecture ya geography urabona ko Sevdede ibintu byose afite abicyura uzumva ko sipesiyaliste mu mibare ya Rwamba no mu nkotanyi yego ni inkotanyi ni imibare ya Rwamba n'u Rwanda rwomba gusimbura Israheli naho ahagaze naho byubatse ibintu bye none rero nabivuga mujye mu mpasi bidegede kandi mwumve ko kuri bifite mu architecture ye kandi biba bifashije yego ariko twe tubivuga no mu isanzure tukarengaho global tukabyumva ko bose bibareba twese binatureba birumvikana niba twatanze urubuga tuba tugira ngo twakire ibindi bitekerezo wowe uko ubyumva eh none uko abyumva none uko abyumva kandi kurumva ko Sevdede uko rwose uko abizi mu mere Rwamba kuko no kubita ku nkotanyi akunda kubita ku Rwanda na niri kuri FPR azana imibare bihuse nicyo mukundira bigahura yego nubwo ngo muri iki gihe abirimo agira ngo atange umucyo w'uhantu tubyubahereraho
yego ariko ntibagire ngo twese n'utwerekeza ahubwo turanarenga cyangwa tukaturuka kimwe n'ukuntu twa turuka imbere yawe twageza yego ntekereza yuko nawe yaharenza ahubwo nkuko ntacyo binatwaye ntacyo gari kuwarenga ariko ufite igisobanuro yego ariko ntubumve ko utwumva ari igisobanuro twese turimo cya politike gifite aho kirangiriza nk'abafite ibyo ari kwamamaza yego kuko tuvije twamamaza n'ishyaka runaka twaba tugize gute tuguninye kuko bigomba kuba bireba buri wese kugira ngo abantu bose bataye mu rwigiro wandika wabihe bihe ibindi cyane twakire ndi kuri telefone radio imanzi gabanya radio ibyo nibyo rwose ariko mvuga ko ari umuspecialiste cyane cyane iyo specialization mugomba kuyubaha sibyo rungaberwa yego radio imanzi halo yego nitawutugarutse yego nyamuneka mujye mukomeza muduhugure ariko natuvurane ahantu hindagatiri kanyibira kumwadu kuba abazungu kera twitwaga amazina y'ubu twarakubiye n'ibiguzi aba data yego aho twahategeka bikaba bikwiye baza gutwigisha yuko basogokuru batabarutse badukoreye ibigwi ari abazima batwita ba poro babo utazi ibyo bakoze none uwawe wamwibuka ukaba uterekeye ukaba ukoze mu ishaka wajya muri bibiliya bo bakavuga ngo umutagatifu udusabire cyane noneho akongera akandika niba yaripfuye ibutswa n'isazezira yego ariko urumva ko yamana kamerano kukura karimano kukura niyo na nyine nabo bise eterineri y'epfupisa noneho bagakuri yacu twahoranye bakaza kuyituremera abantu bacu intwari zacu zatubangirije ko twahoranye imana nyarwanda imana y'u rwanda yirirwa ahandi igataha i rwanda uburyo twayisengagamo baba babigize babirukanye kirazira bazana kiriziya yego none dore abakobwa bacu bambaye ubusa ku gasozi batarasaze yego none dore abasore bacu ntibakimenya ntibakigira isoni ntibakigira umuco nibyo kare nari ngiye kuvuga kera kugira ngo umugabo aburane n'umwari w'umukobwa yirongoreye akamushyira mu rugo byaragoraga kuko wabazaga umukobwa ngo n'umukobwa bamubaza yakumva umugabo wamubesheye akarira bagahahana wa musore bati ubona uramubesheye ugakaba atsinze yego ubu basigaye ahamagara sebukwe atari ku mwana atumva amubwire n'uko byatangiziye bro atumvaziye byatangiye atumwe muhamba ubundi yari nzi kubera iki kirazira yavuyeho kiriziya irinjira abahanyi bacu bitwa abazimu ubwo mu rugo uwo mudahuje izina ariso ubu ukaba umwambuye ubutavuzirwa bw'urugo n'umuryango icyubahiro kiva mu bukuru kimanuka ubwana kirashira abantu bitega ku buryo bumwe nk'abo bandusangiye impanuro rero umubyeyi yari umuntu ukurusha imyaka uwo ari we wese utitaye ku buvuka yabagari yego kabo sa nk'usoza tugeze ku minota yacu ya nyuma akakumenyesha runaho risigaye akarima none nyamuneka impanuro mwaduhaye niyo ko dukwiye gusharinga ariko kandi azakora uburyo ikiganiro cyiza no mu gihe cyo kunywa mukagikishaho tukacyumva nko mu masaha sita z'amanywa abantu bose baba bahugukiye kumva bacanye yego
Mwesajara safarego. Kwa tutajira. Hei, tukasoja aliko. Tukasoja na madachika dusiga jane. Aliko ichira limo kufuga. Aliko tubashimire cyane mwebwe mwaduhamagara gare ka telefone tuzisore za hangaha. Hanyuma tubararikire yuko tuzongera guhura ku cyumweru. Aliko nago tukasoza tudafasha umwanzuro. Ahubwo ikintu ashaka kuvuga. Nabwiraga babahamagara ngo bihangane tuzongere gusubira ubutaha. Ikintu ashaka kuvuga. Arashaka kuvuga ngo byibura. Tujye tugira agace kandi runaka ku manywa runaka gashobora nako kumvuga n'abatumvishe ninjoro kuko ni ikibazo gihangayikishije umuryango nyarwanda kuko abana ngo barimo baraducika ariko natwe nizo nshingano zacu twaje kandi nago n'umunde tuzacogora ariko icyo kintu taraza kugitekerezaho mu masaha agiye kuza amen mu minsi igiye kuza tujye tugerageza guhuza uburyo bashobora kudukurikira amanywa ku manywa ariko bakurikirana uduce duto hari ukuntu uburyo ucishamo nk'umunota umwe ugahugura abantu kandi n'igice gahunda za radio yego numva bari kubugenzi bwa gahunda baraza kubitekerezaho ngabo ya rubanda kurikira amakuru mu gitondo uziko aba mu Buyenzi barimo gusaba ko intebe y'ubwami n'amateka y'abami b'i Burundi barashaka ko babaha uburenganzira batangiye kubyumva ko igisekuru cy'abami bagishyira mu mateka bakayashyira mu muco mero y'umuntu ntabwo yigeze yivuga reka rero tugane ku musozo w'igitaramo nyigisho cy'uyu mugoroba ni Buyenzi bw'u Rwanda bw'u Burundi ndabona ari mu Burundi wari se gusoma basobanutira nagusobanutse neza nagwa bwanditse neza ko bikwiye ariko niwe bwari bugenewe ibyo byose ndaza kubuga ubusesengure yego reka tugane ku musozo rero hanyuma tunanzure yego ngabo ya rubanda mwanya nwanje umwanzuro no ngo rwose nuko ibituvuga bifite icyo bimaze abantu bakwiye kubihugukira wa mugani bari horanaka ko bajya bongera bakabyumva kandi tukabiha agaciro kabyo bumve ko ari bo benirage eh nibo benirage nibo bene imana iryo rage rero twabonye ko riri horiza kandi nta wari pfukirana ngo bikunde muri 24 nyirijemo yabisobanuye neza yego tuko dukwiye rero kwitegura ko ahonga kufungura ku mfunguro ya bufunguro bose ahonga nese nurangiza nangiye muri andasano rwagasani yadusomeye iragira ry'abami nivuze ko twangiza kuri amagambo nyesubiyemo yayo avuga ngo kontangira avuga ngo umukuru yambwiye kwandika ku mutima mpitamo kwandika n'inyo ariko hajya guheruka aravuga ngo ni mucyo dusaba umutima w'amashyi n'amahoro mu bumwe bw'isano mu nzira ryacu twirememo imitima y'ukuri tuyandikeho ibyacu ngo itangazwa n'ibyo batazi byabo baduteshe ibyacu ngo ture byose urumva nkingata imenye nubwo imitima yacu rero tuyandikeho ibyacu itaganzwa navyo gutangazwa itaganzwa n'ibyo batazi ibyabo baduteshe ibyacu ngo tubure byose ubu niwo wa murage cyangwa ryarage tugomba kwakira tukaryamika ku nkingi z'imitima yacu murakoze cyane turabashimiye cyane rero mwe bene imana bene rage twabanye mu gitaramo nyigisho iri nijwi ry'Imana gasani menge muri kibogo hano kuri radio Imanzi ivugira ku murongo mugari wa FM 105 n'igice kimwe ku manda yakanyirambare ahanga mu makamano z'umujyi wa Kigali neza neza mu muraru wa Centre Saint Paul reka twikiriza ahangaha tuzasubira ku cyumweru ariko kandi tubutse ko iki gitaramo nyigisho gisubiramo saa 9 zo mu rukerera ndetse na buri munsi uretse kuwa gatandatu w'isabato guhera saa 2 kugera ku isaha ya saa 4 ducyuye inganji muramukana imana kamerano murajurinyanye mare mbatari nyamibwa nyamamare yabasubye yenzaza seka Sangura gas
simbika singiye nikirezi ntiwigeze ubikirega genza zanseka